Environment Protection kwita ibidukikije gusigasira ibidukikije mu Rwanda East Africa na Africa muri rusange n'isiyo ibi ntego yakiremwa mu due to climate change change means positive one or negative factors for climate change impamvu zituma ibihindagurika ry'ibidukikije bibaho ibintu byinshi mu bidukikije ni ibi bikurikira many small mountains imisozi mito mito myinshi cyane many big or high mountains imisozi minini miremire mu bidukikije many small ibiyaga byinshi bito bito and many big or large lakes n'ibiyaga binini binini bidukikije many small rivers imigezi mito mito myinshi bizakoresha gufata mu bidukikije cyangwa se bibisi many large or long rivers imigezi miremire iri mu bidukikije Mene large forest amashamba magari menshi ari mu bidukikije Mene small or little short forest n'amashamba mato mato cyama ari mu bidukikije Mene short buildings inyubako ngufi ntoya ziri mu bidukikije and many high buildings rising up rapidly na inyubako ndende nyinshi ziri mu bidukikije zizamuka vuba vuba zirimo kuzamurwa vuba many summer colonies imihanda myinshi ya kaburimbo iri mu bidukikije many maram roads imihanda myinshi y'igitaka iri mu bidukikije many water catchments byinshi imirwa by'imirwanya sundi bihagari ku muvuduko w'amazi atemba aho kugira ngo agende akaboneraho umwanya wo gucengera mu butaka many people in single locality abantu benshi mu muhanda umwe abo bari mu bikikiza many settlements in a place imidugudu myinshi ahantu hamwe ibyo byose biri mu bidukikije biza n'impinduka nziza cyangwa mbi bikabyateza ahantu kuba heza cyangwa hakaba ibyoreza environmental degradation kwangiza gusenya ibidukikije bakangiza ubutaka bakangiza cyangwa hakangirika ubutaka bakangiza amashamba cyangwa akangirika imigezi ikangirika ikangizwa se ibiyaga bikangirika bikangizwa se amazi yo kunywa imirima ibi byose umwuka duhumeka ibimera ibinyabuzima byose bikubiye muri environmental degradation kwangiza ibidukikije mu buryo ubu cyangwa buri cyangwa ubundi ubwo ari bwo bwose ruda gahunda ruda's orderliness gahunda ya ruda ni ukugira ngo dushobore kurengera ibidukikije hari ibivugururwa n'ibitavugururwa ariko tukaba twabyita renewable resources and non-renewable ones hari ibivugururwa n'ibitavugururwa bitavugururikika ibyo byose biri mu bidukikije ibyatsi ibiti n'ibibabi byabyo byose ibimera muri rusange byose ni ibihaha bya muntu ku isi ariko dushingiye hano iwacu mu karere k'ibiyaga bigari dusabwa cyangwa tukanasaba abavuka abana bato muri rusange ingimbi abangavu ibikwerere abasaza n'abakecuru utirengagije abasore n'inkumi bose twese hamwe duharanire kwita no gusigasira ibyo bidukikije kuko ibidukikije nibyo bihaha byacu biduha umwuka duhumeka amanywa n'amajoro ariko icyo mugomba kumenya ku manywa biduha oxygen umwuka duhumeka byagera nijoro ibyo bimera byose bihumeka nabyo oxygen nk'abantu nicyo gitangaje kirimo imana yakoze itangaje takatanga naho ku manywa umwuka dusohora ni byo biryo
ibyirime byagera ninjoro ibyo bimera nabyo bigahumeka umwuka nk'uw'abantu birya umwuka oxygen bityo rero mboneyeho umwanya nka perezida wa RUDA kugirira abantu bose inama kutaraza indabyo mu mazu yabo kuko zabatura umwuka bigeze ninjoro ugasanga indwara ziboneyeho kwinjira mu bantu ku muvuduko no gutiza umurindi indwara zikasenya umubiri vuba vuba none indwara zikiganza umubiri wa muntu umuntu akarwara huti huti bitunguranye umuriro ukazamuka n'ibindi n'ibindi ugasanga birabafatiranye batari babyiteze cyangwa babyiteguye nta n'ubushobozi bwabyo cyangwa babakure yo kwa muganga cyangwa y'amavuriro ibyo byose mu gukererwa umuntu akaba ahatakariza ubuzima bakaba nabo bahaburiye umuntu bityo rero twite ku bidukikije ibito ibigufi ibirebire n'ibikomeye n'ibyoroheje byose kuko ari ibihaha byacu turusheho kubisigasira uyu ni perezida wa RUDA Barafinda Sekikubo Fred mwarimu ushinzwe ibidukikije ni mu muco ndangabantu rwose mujye mumbariza kuri agasaraba 2578 24 86 22 murakoze cyane mwese abari ku isi mu Rwanda hose East Africa Afrika kubw'umwihariko mwese ndanabasuhuza yambu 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 RUDA president founder and legal representative internal and external ring leader the peaceful one the peaceful politician the senior politician with the total seniority in the world blessing here in our Rwanda mother country the country of a thousand heroes found in Africa and this Rwanda must be the capital city of Africa the sooner the better as I used to tell you that one nation records